mwaramutse Yesu ndashimwe ndagusuhuje nkwifuriza umugisha w'Imana bitewe n'aho uherereye bitewe n'aho uri ineza y'Imana iri ku buzima bwawe ubwiza bw'Imana bukubeho nitwa Mbabazi abantu benshi bazi kunajya mwenereka bugarutse cano yacu ya YouTube mwenereka TV utarakanda subscribe kanda subscribe yetubana ukoresha na comment Imana iguhe umugisha uduteye inkunga Imana iguhe umugisha udushyigikiye Imana iguhe umugisha ukanze subscribe unywa mwanya wa nibature igitondo kiza ku buzima bwawe igitondo cy'umugisha ku buzima bwawe izina rya Yesu Kristo reka ntangire nsenga Imana Mana mu izina rya Yesu ndagushimiye kuri Imana y'amahoro ushimiye kuri imbaraga zacu ubuhungiro bwacu uri umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba kera bakwiringiraga bari mu mahoro tugufite natwe twifuza undi murengezi oshalabaya totra sande mene fosika izina rya Yesu oneme atalasa shalaboke fosita izina rya Yesu winubane natwe winu turemere ubuzima winu turemeshe izina rya Yesu igitondo cy'umugisha aya masaha y'isaa kumi aya masaha y'isaa cyenda izina rya Yesu Kristo Mana winubane natwe muri uru rukerera ndirukana imbaraga z'umugome ndakubita hasi imbaraga z'umwanzi izina rya Yesu reka uyu muntu yumva uyugiye kunkurikira ngo iri jambo mwami imbaraga y'Imana iri kuri we iri jambo rikorera n'ubutwari bw'Imana iri jambo rimufashe iri jambo rimwubake iri jambo rimuremeshe yongera agira ubuzima mu izina rya Yesu Kristo ndakwiringiye urakoze tugwaye ikaze muri uyu mwanya mu izina rya Yesu amen reka nongere guha ikaze igitondo cyiza umugisha w'Imana uri kuri wowe amahoro y'Imana aganze aho dukurikiye nawe uzadukurikirana Imana iguhe umugisha dusangire ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Abaroma Abaroma 8:18 ku murongo wa 31:32 Abaroma 8:18 murongo 31:32 haravuga ngo none ngo bimeze bityo tuvuga iki ubwo Imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu ninde itarimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese Imana izabura ite kumuduhana n'ibindi byose haravuga ngo izabura ite kumuduhana n'ibindi byose intego y'ijambo aravuga ngo Imana yabura ite kukugirira neza yaguhaye Yesu yawe rite kugirira neza haleluya haleluya Pawulo yandikiye Abaroma arababwira ngo Baroma bene data nubwo intambara ari nyinshi nubwo mufite amakuba ariko nimwibuke yakoze bya bindi nimwibuke yabanye namwe cya gihe nimwibuke Imana yabagiriye neza nimwibuke ya etalosika aravuga ngo mwizere kuyakoze aravuga ngo none ubwo bimeze bityo haleluya tuvuga iki ubwo Imana yatwambukije inyanja tuvuga iki ubwo Imana yatugaburiye tuvuga iki ubwo Imana yaturengeye tuvuga iki ubwo Imana yaguhaye kubyara wavuga iki aravuga ngo izaburi te kumuduhana n'ibindi byose haleluya yatanze Yesu undi jambo rikomeye Imana yaduhaye Yesu itamuvanye mu bandi bantu akantu kumve neza Imana yaguhaye Yesu itamukuye mu bandi bantu yari umwana w'ikinege niwe wenyine yari afite ariko yemera kumuguha ku bwawe
none Polo yavuze ngo itarimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese. Imana izaburite kumuduhana n'ibindi byose. Ndagira ngo wizere Imana, ndagira ngo wizere imbaraga z'Imana, ndagira ngo wizere ubutwari bw'Imana. Lonasi la bone shato drere. Imana iravuze ngo izaburite kumuguhana n'ibindi byose. Ndagira ngo ufate Yesu ushire kumunzana, ufate n'ibikeneye ushire kumunzane, uko biri kose Yesu ari uremere. None yatanze Yesu ikamutanga ku bwawe ngo agucungure. Harya Imana izaburite kumuguhana n'ibindi byose. Imana izaburite kumuguhana n'amafaranga. Imana izaburite kumuguhana n'akazi. Imana izaburite kumuguhana n'abana. Imana izaburite adasipini mashadro. Imana izaburite kumuguhana n'inzu. Imana izaburite kumuguhana. Haleluya, haleluya, haleluya. None ubwo bimeze bityo tuvuge iki? Imana ishimwe. Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ni nde? Ndagira ngo wihanurire, wibwire ngo ubwo bimeze gutyo, ubwo yangaburiye mvuga iki? Ubwo yanyanditse mvuga iki? Ubwo yampaye ishuri mvuga iki? Ubwo yampaye diplome mvuga iki? Ubwo yampaye perime mvuga iki? Ubwo yampaye kwiga mvuga iki? Ubwo yampaye kubaho mvuga iki? Ubwo yampaye urugo mvuga iki? Ubwo haleluya, ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wanjye ninde? Hanyuma wibwire ngo iyatanze Yesu ikamutanga ku bwacu twese, ikamuduha. Umurinzi yaravuze ngo iyamuduhaye izaburite kumuduhana n'ibindi byose. Ndagira ngo dusenge Imana. Paul aravuga ngo none ubwo bimeze bityo tuvuga iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Ubwo Imana iri mu ruhande rwawe, ninde wagutera ubwoba? Ubwo Imana ikugose, nibiki biguteye ubwoba? Elasarobe neshaladro obe. Muri iki gitondo, muri iyi nibature, kuri aya masaha, natangaza ubuzima ku buzima bwawe, natangaza ubutabazi, natangaza ineza y'Imana, natangaza kurengerwa n'Imana. Ubwo bimeze byo tuvuga iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwawe, umubisha wawe ninde? Kuva uyu munsi wa none ube uri sefu. Kuva uyu munsi wa none ntiwikanga iki? Imana ikwemereye inkunga, Imana ikwemereye ubutabazi, Imana ikwemereye ubufasha. Yemeye kuba mu ruhande rwawe. Iravuze ngo nta mubisha, iravuze ngo nta mubisha, iravuze ngo nta mubisha. Hari ibyo Imana irangije, hari ibyo Imana isezereye, hari ibyo shalatarasika enobefos. Kuva uyu munsi nta mubisha. Yatanze Yesu ikamutanga ku bwawe. Imana izaburite kumuguhana n'amafaranga. Imana izaburite kumuguhana n'akazi. Imana izaburite kumuguhana n'ibindi byose. Iyaguhaye Yesu itamuvanye mu bandi bana. Iyaguhaye Yesu itamukuye mu bana barindwi, ikamutanga ari we wenyine ifite. Imana izaburite kumuguhana n'ibindi byose. Imana iguha umugisha. Niba tureba mu gitondo, ndagira ngo nkubwire ngo ongera wizere Imana, ongera upfukame ahantu uri, ubwire Imana ngo urakoze. Weho watanze Yesu uzaburute kumumpana n'ibyo akeneye. We watanze Kristo ukamumpa ngo apfire, uzaburute kumumpana n'ibyo nifuza. Imana iguha umugisha. Imana ikumvire, Imana ikwimane mu izina rya Yesu. Amen. Ndagushimiye Imana, ushimiye kuba umukozi w'umuhanga. Ndalosa robenesha, uri Imana y'ineza,
andota yasaka urimane utabazi ezone fodrere nizina bya Yesu ufite ukubigenza ufite ukubiterateranya ufite ukubiremekanya tukabona ubuzima hari ukuntu ubigenza umurindi yaravuze ngo mana ufite ukubigenza bikemera hari ukuntu ubigenza ubuzima bukaboneka hari ukuntu ubigenza tukagira ijambo hari ukuntu ujya ubikora impinduka zikaba hari ukuntu ujya ubikora tukabyara ozomene madafore hari ukuntu ujya ubikora iminsi ikingirayo hari ukuntu haleluya mwami witeka uravuze ngo yatanze Yesu bizaburite kumuduhana n'ibindi byose turagushimiye ndizeye unkurikiye kuri mwene Rekabu TV reka yizere hari uko ugiye kubigenza hari uko ugiye kubiremekanya hari uko ugiye kubipfundapfundikanya hari uko ugiye kubidodadoda umugeze ku mugambi wavuze Imani elasitore inyenyeri yawe yatse inyenyeri yawe yamuritse Imani irakwibutse uyu mwaka ni uwawe inyenyeri yawe yamuritse ikirere cyakwemeye itabaza ryawe la losi ribando drere vosikado wizere muri iri jambo Imani zawe rite kumuguhana n'ibindi byose Imani iguha umugisha mu izina rya Yesu amen igitondo cyiza.